Uyu mumama yari yapfuye pe. Genera musuye na visi presidente tujayo, tujye kumusengera ngo Imana imwakire mubayo. Tuhageze byari byarangiye. Tuhageze umugabo yavuze ijambo twese tutaturira. Aravuga perezida ko mwega musenga ikabumva. Wamfashije mukabwira Imana yo mwijuru musenga. Ntintwarira umugore. Nubwo ari kubabara imureka komeza ababara ariko ngumeze murebe. Twese bwa turira rimwe. Hari umunsi nazamutse fumbwe mvuyeyo inkweto nari nsigaranye icikira fumbwe ngize amahirwe ntoragura gakweto ntajya nkajombamo nkaza muri korari ariko nakicara nkatekereza ko bose bari kubona ko arako natoraguye ndashimira Imana ko yaturinze muri ubwo buzima byari bikomeye ariko muduhere Imana icyubahiro. Haleluya! Haleluya! Amen. Ndashima Yesu kinyubakiye urugo. Imana yacu ni umukozi w'umuhanga yarandinze twarwanya urugamba ariko turashimiye era. Haleluya! Turashima Imana ko ari uko bimeze. Turashima Imana ko yadukoreye ibikomeye. Nawe ntugire ubwoba. Haleluya! Dufite umutabazi wacu ujye turengera. Hari ikindi wenda atavuze uyu munsi amashimwe yongere kw'Imana yamwongera iminsi yo kubaho. Yarapfuye umukobwa afite ubukwe muri ibyo by'ibyumweru nka bitatu biri imbere aho ngaho. Uba afite umwuzukuru yabonye nyuma yo kuzuka. Hari igihe nakoze impanuka ikomeye abenshi hano murabizi. Hanyuma bahamagara madamu ko napfuye. Kandi kuko nari napfuye. Ariko Imana yaranzuye. Namaze muri koma iminsi itanu. Nyuma y'iyo minsi itanu numva ntangiye kugarura ubwenge ariko numva ndi kuribwa cyane. Numva kabisa ndi mu bapfa rwose. Mitambwira umugore wanjye nimva rero mpamagarira abana baze tuvugane mbasezere. Haleluya. Yaranyemerera bazana kuko numvaga ndi bupfe ariko bari kuza numvi ijwi rirambwiye ngo ntuzapfa uzarama. Zaburi nshya. Haleluya. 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 Kanga sache mukashire hafi ndakararira.
Tuzana kwa maira, nuka
mumaro nimuze tujane nihagero sekara iwacu ni heza tuzabona imana nimuze tujende nihagero sekara iwacu ni heza iwacu ni heza Mahoro, Ami Baraka.
satinya nikunge nawe yesa jakujenda na dusiki umufasha niwe mukawena ujubana nafe yondi kunge nawe Baraka mujihe naniwe Nacho satinga nikunge nawe Nacho satinga nikunge nawe Uo ni Yesu umami waba Chumbuzi wabanu bambisi Zita mufaho we wamute Zita kwi badirwa Yeah,
amashimeshi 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 dutarame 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 umwami wacu wanasifiwe korari mumase kuririmba mbahaya manota rwose ijana ku ijana mani baho mugisha cyane hanyuma tugeze mu mwanya mwiza cyane cyane wo kwakira abantu batakiriye banyiri giterane hanyuma ntarabakira ndakira abacuranzi babo korali iso ku yamahoro niba hari mucuranzi wa soro agere hafi turumve niba yahageze ariko ibintu ni byiza mana ko mbona ari byiza we bizamera bite mu ijuru ko mbona ari byiza mana bizamera bite mu ijuru gutarama ni byiza we bizamera bite mu ijuru abacuranzi mwahageze solo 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 nkumve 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 ariko mana igitangaza kiragwira aha uwo ni solo mu mwakire solo soliste mu mwakire yego aha piano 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 mu mwakire nawe Basiste nawe twumve ko yahageze Mwakire basiste nawe mumwumve Yego Ingoma ingoma nayo twayihamagaye Sembale kubita sembale twumve sha Nikirenge tucyumve neza Mumwakire nawe rwose hanyuma twakiriye korari isoko y'amahoro korari isoko y'amahoro turayakiriye kuri stage korari isoko y'amahoro kuri stage turayakiriye twakiriye korari isoko isoko y'amahoro muri iki giterane ubwo muziki korari yego binjirira muri iyo njyana korari isoko y'amahoro isoko y'amahoro isoko y'amahoro yahageze Massivo, Massivo, Dirigente Muhammad Garavagensi Bawe. Aha, abarero mureba bagiye guhamagara bagenzi babo. Dirishate abituyoboyemo uko binjira karibu sana hanyuma kandi mbahaye iminota 25 bakatwereka korari soko y'amahoro haleluya haleluya Hallelujah. Urakoze Yesu.
wacu Yesu twese tuguhimbaze ni wowe wadupfiriye Yesu mwana w'intama mutabazi wacu Yesu twese tuguhimbaze ni wowe wadupfiriye Yesu mwana soko ya mahoro presida igirahino igirahino haleluya abantu banezerewe imana tugire gutya haleluya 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 anyuma bagiye kutwiyereka sa 10 n'iminota 2 bari babansubije mikorofone karibu sana twongere cyane haleluya haleluya abantu banezerewe imana twongere cyane haleluya muko twabivuze turi mu mashimwe haleluya dufite couple yacu na iheruka kubana sibyo reka nabo tubakire famiye gatanga no Ephraim turabakire cyane no munezero muze turirimbana na haleluya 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 nayo na mashimwe nayo na mashimwe nayo na mashimwe reka twongere duhereze se cyubahiro Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Thank you.
Yeah.
Korali soko ya mahoro muri 2017 itangira harabura mu muntu umwe abari bo bari barimo muri korali soko ya mahoro
2007 nabwo nabwo yitwaga korali yateranaga gusa kuririmba hano ivuye mu bakristo hariya umwe ava hariya undi ava hariya undi ava hariya aba bantu munana arabura mu mutari ya Jean Baptiste ari mu ntara hanyuma ikindi nta numwe muri aba wari wambaye impeta nkuko murimo ko nabazambaye ku maboko yawe bose barabasire batere badafite n'icyerekezo yose ko bagendera ku buntu bw'Imana ari kuvuga amasezerano y'Imana nta cyerekezo bari bafite ariko uyu munsi bamubareba murabona ko Imana yagize neza icyo cyonyine kirahagije yo haleluya murebe hano ndizera ko mukurikije ko ngari mumeze muri umunani muvuga ngo mana iwe yajya garira hano we yirirwa garira uyu mudamu yirirwa garira nuba yisarira ayo ni amashimwe y'Imana Imana yagize neza aba bantu barasenze bararira mu butayu mu buvumo kugira ngo Uwiteka aya masaha nk'aya babe bahagaze hano imbere bakebuka bakareba abantu bangana gutya ayo si amashimwe Imana icyubahiro ikindi ntavuze bagiraga indirimbo imwe yitwaga Kagezi hanyuma nayo baririmbagiza abandi uyu munsi soko y'amahoro ifite indirimbo zirenga ijana ayo si amashimwe hanyuma ikindi ntekereza ko uko bareba abantu bicaye hano nuko bari bameze ari abantu umunani nuko bareba abantu bari inyuma yabo bavuga ngo Imana yarakoze ombe Imana yarakoze mwabonye umunani n'abantu bahagaze hano bakubye inshuro icumi abari hano uko ni ukuboko kw'Imana ishobora byose muyiduhere icyubahiro hanyuma muzamuke mwigire muri korali ambo navuze ngo Imana ibyo yakoze yagiye ibikorera muntu ku giti cye isoko irabihuriza hamwe irashima fifi yizere hano tugwaye promosiyo rwose muri korali yawe yari imutse asigaye aba hantu bita gatsata kuzana bisigaye mu mugoro famiye ambo navuze bose bari abasiri batere hano abantu bubatse ngo mugire gutya yo haleluya kandi nabandi bari mu nzira ubu na wazamuye Efre nabandi bari mu nzira n'ejo twarashyingiye ntabwo yaje hano kuwa gatandatu wabanjije Frem twari twashyingiye ayo ni amashimwe gusa kandi Imana irakomeje mumere Imana icyubahiro hanyuma si ibyo gusa twageze igihe turwaza abaririmbyi benshi kugeza naho bamwe dusengera ubugingo bwabo ngo bitahire ariko kuko Imana ikomeye yari ifite ijambo rya nyuma ibigenza neza uyu munsi turabafite dufite nk'abaririmbyi babiri barwaye kanseri umwe yarwaye ibere undi arwara y'inkondo y'umura kandi bose Imana yarabakijije Imana niyihabwe icyubahiro ambo turafatamo ntabwo dushima twese turafatamo bamwe nifuzaga ko mama tuyizere n'abana be bazanze bari hano bashima Imana uwe twagiyeyo turanavuga ngo mana umuririmbyi wacu umweze yitahira amahoro ariko uyu munsi nuko arashima Imana yo mu ijuru mama tuyizere ari hehe abana umugabo yaje niba yaje yaza tugafatanya gushima Imana umugabo yaje ntago arahagera nta n'umwana urahagera abana baza uyu mumama yari yapfuye pe nge naramusuye na visi perezidante tujyayo tugiye kumusengera ngo Imana imwakire mubayo tuhageze byari byarangiye tuhageze umugabo yavuze ijambo twese tutaturira aravuga perezida ko mwege musenga ikabumva wamfashije mukabwira Imana yo mu ijuru musenga ntintwarire umugore nubwo ari kubabara imureka komeza ababara ariko nkomeze murebe twese bwaje turira rimwe Imana yo mu ijuru ishimwe
kuko nukuri yamwimanye. Haleluya! Haleluya! Ndashima Imana ko yanyimanye. Ndashima Imana ko ndiho kubw'ubuntu bwayo n'imbabazi zayo n'urukundo rwayo. Ndashima Imana yuko yanyongereye iminsi yo kubaho ikankiza kanseri y'inkondo y'umura. Imana ishimwe. Ikiriho ubu ndimo kujya muri kontrole bakambwira ko nta kibazo. Bari barampaye kontrole y'umwaka, umwaka urarangiye. Imana yo mwijuru ishimwe. Ndashima Imana yuko itangiriye abana impfubyi. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Ndashima Imana ko nyifite umubyeyi wanjye, akaba ari umubyeyi dukunda, tukaba tutaramubuze ngo tube abana b'impfubyi. Ibyo nishimiye Imana, Imana iduhane umugisha. Haleluya. Njye biba byandenze pe. Kubera ko aho narebaga mama ari kwa muganga, nabonaga ko ubuzima bwiwe buri mu marembo, ariko nkavuga ati byarabyo byose azagarura ubuzima be muzima. Ubu ngubu kwa nyimubona ahangaha ni amashimwe akomeye cyane. Ndetse ejo bundi ku itariki 31 nababwiye ati mami tuzizihiza umunsi wanjye, nzaba nabatijwe ejo bundi, tuzizihiza umunsi wanjye mukuru, mvuga ko nsoje n'umwaka kugezana n'ubu nyikigufite mu maboko yacu dufatanyije n'Imana. Ubu ngubu muri make mbese ngiye kuvuga byinshi narondogora, ariko biba byandenze. Murakoze cyane. Hari ikindi wenda atavuze, uyu munsi amashimwe yongere kw'Imana yamwongera iminsi yo kubaho. Yarapfuye umukobwa afite ubukwe muri ibyo by'ibyumweru nka bitatu biri imbere aho ngaho, ubu afite umwuzukuru yabonye nyuma yo kuzuka. Yari Imana ihabwe icyubahiro. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Hanyuma twavuze ngo twari abasore gusa muri icyo gihe, ubu turi abagabo dufite abagore ndetse n'abana na famiye Theogene. Tugira inshuti nizifata umunota umwe wongere ntiwurenze. Navuga ati Imana warakoze n'umugore kandi naza. Haleluya. Bataragera aha ngaha, ndashimira itorero ryambaye hafi na korali yanjye, ndashimira na leta yacu y'u Rwanda izi kubana neza. Nagiye kwivuza mu mahanga ntabwo ari kubw'imbaraga zanjye, yaba kubw'imbaraga zanjye ntabwo nari kubona ubushobozi bwo kujyayo. Leta y'u Rwanda yaramfashije na korali iransengera, abanzi n'abatanzi bose baransengeye. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Amen. Muri uyu mwaka turangije, twarwanye intambara zo mu mwuka, iz'uburwayi n'ibindi byinshi, ariko Yesu yaranesheje. N'uyu dutangiye turiteguye, turiteguye, turiteguye. Tuzarurwana, dufite Yesu tuzarutsinda. Amen. Haleluya! Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye mu gushimira Imana. Ikintera gushima Imana, bavuga ko dufite igiterane cyo gushima, ngira mfite mu mutima wanjye nzashima Imana. Ntangira urugendo rwo kwinjira muri korali Soko y'amahoro. Umuntu nabajije ijambo navuga nzanyura hehe, ni mwarimu Mariana nabajije se kwinjira muri ritoro rya Kamashashi bigenda gute, andangira inzira zose nisanga muri korali Soko y'amahoro. Ni urugendo natangiyemo numva nezerewe, mfite akazi maze kuzana madamu. Imana itwemereye ko igiye kudushingira urugo, akazi karabura. Twinjira mu buzima bubi, twinjiye mu buzima bubi, biratugora. Ndavugana Imana, Isoko y'amahoro ngiye kuba nyicitsemo. Hari umunsi nazamutse fumbwe mvuyeyo, inkweto nari nsigaranye icikira fumbwe, ngize amahirwe ntoragura agakweto, ntajya nkajumbamo nkaza muri korali, ariko nakicara nkatekereza ko bose bari kubona ko arako natoraguye. Ndashimira Imana ko yaturinze muri ubwo buzima, byari bikomeye, ariko muduhere Imana icyubahiro. Ndashima Yesu kinyubakiye urugo. Imana yacu ni umukozi w'umuhanga, yarandiye
twatsinze twarwanya urugamba ariko turashimiye Yera. Haleluya! Turashima Imana ko ari uko bimeze. Turashima Imana ko yadukoreye ibikomeye. Nawe ntugire ubwoba. Haleluya! Dufite umutabazi wacu cyo turengera. Imana ishimwe. Fiacre nawe umunota umwe nta urenza ariko ama mwari mutumuhe. Haleluya! Muryango wanjye wihuse vuba cyane rwose ndumva bari hafi baze dushima Imana. Turashima Imana yuko twavukiye ku ngoma y'umwami Yesu nyirimbabazi. Iyo tuvuka ku ngoma ya Satani none tuba twihebye. Yesu tugukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane kuko yatwitangiye. Haleluya. Amen. Ntago twabona uko dushima Imana ntitwabona amagambo yo kuvuga. Haleluya. Perezida yabivuze twatangiye korali soko y'amahoro twese twari abasore. Nanjye nari umusore. Ndashima Imana rero ko kuva icyo gihe kugeza ubu Imana yanyubakiye urugo irangije iranyagura impu muryango nkuye. Haleluya. Ndashima Imana kubw'umuryango wanjye, ndashima Imana kubw'abana yaduhaye, ndashima Imana ko yabanye natwe mu bikomeye no mu byoroheje yatubereye Imana. Haleluya. Ishimwe rikomeye mfite, hari igihe nakoze impanuka ikomeye, abenshi hano murabizi. Hanyuma bahamagara madamu ko napfuye, kandi kuko nari napfuye. Ariko Imana yaranzuye. Namaze muri koma iminsi itanu. Nyuma y'iyo minsi itanu numva ntangiye kugarura ubwenge, ariko numva ndi kuribwa cyane, numva kabisa ndi mu bapfa rwose. Mpita mbwira umugore wanjye nimuba rero mpamagarira abana baze tuvugane mbasezere. Haleluya. Yaranyemerera bazana kuko numvaga ndi bupfe, ariko bari kuza numvi ijwi rirambwiye ngo ntuzapfa uzarama. Haleluya. Ndashima Imana ko yanzuye, nkaba ndi kumwe n'umuryango wanjye, Imana ishimwe. Ikindi cya kabiri nshima Imana, hari igihe twagezemo akazi karahagarara, ibyo twakoraga birahagarara, mbese ibibazo bikomeye. Dufite ideni, ideni ryunguka. Ariko ndashima Imana ko Imana yatwishyuriye iryo deni, akaba nta madeni dufite. Haleluya. Ndashima Imana ko akazi kabonetse, ubu mfite akazi. Ndashima Imana ko yongeye kuduha ibindi dukora, ubu turakora, Imana tuyihe icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Ntabwo twafata umwanya munini kubera ko umwanya ni mutoya. Reka basubire kwicara, Imana ibahe umugisha. Kubw'ibyo byose Imana adukorera, umunyemerere tuyihe amashyi menshi ariko kuri gahunda. Oya nimwongere muvuge ngo haleluya. Ngiyo korari soko ya mahoro. Imibabara ayo. Ariko mana. Hanyuma kaka refriki indirimbo turangije. Yes. Nimugatere abamwe baca hano bajya kwicara hanyuma dukomeze. Ngaho refre. We chikineje, no chikineje, zajera muri kanani yawe amahoro. We chikineje, zajera muri kanani yawe amahoro. Oh, we chikineje, zajera muri kanani yawe amahoro. Amen.
amashimeshi imana yacu ayamashi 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 uyu ni umunsi w'amashimwe dushimira Imana iby'Imana yakoze n'izibika zari amagi haleluya nta kure Imana itakura umuntu nta kure Imana itageza umuntu mu gitondo twabonye wa wundi wasaga hano ngo afite abana bangana gutya twamubonye yasannye abusukuru abagabo n'abagore bavuye muri ba bana bangana guca yavuze turayishimira Imana nanjye nongere nyishimire mu gitaramo kingana dutya Imana yabanye nanjye kandi ndikangirira neza nanjye nongere nyishimire nyibabwira uburyo ari Imana igira neza ejo bundi ku itariki 20 z'ukwezi kwa 10 yanyishyuriye umwenda wa miliyoni 25 n'ibihumbi 440 byari rimaze imyaka 10 ndashimira yera ko ari Imana yishyura amadene korari nazire musi iminota 30 tuyibyaza umusaruro Imana ishimwe
Come here, you are a fool.
Goliyati atiwa eranye udusu nawo arikonje nagutega kimana Israheli wasuzuguye nagutera Ya Goliyati atiwaneranye uducumu n'amacumu ariko jyewe nagutera imana ya Isirayeli wasuzuguye nagutera mizina imana ya Isirayeli wasuzuguye nuko twari Tiriweho iteka ryo gutaha Mana yacu araturenge Iyaturokoye urupfu rukomeye ruto Nubira hari iracyakomeye Iyaturokoye urupfu rukomeye ruto Nubirahari, iracyaturengera. Naho yagiye, irahari, mu bibazo, irahari. Nubirahari, iracyaturengera. Nubu, iyo Mana irahari. Umuhimazo unambara iyo Mana mukomeze muyizere Nubira hari iracyakomeye Iraturokoye urupfu rukomeye ruto Bagihagaze hano Ese abantu b'inyuma bari kumva niba bumva baramburi ibiganza twumve ndabona muri kumva kabisa imvura nayo ije ari umugisha nta kitwaye Perezida yitegura kusa igikorwa kindi giteganijwe tugikore muri uyu mwanya kugira ngo turebe ko imvura igenza amaguru make hanyuma twumve umwigisha neza abantu babasha kumva Perezida ari hehe mu gihe yitegura ngaho ni mureba akantu bamushyizeho Oh,
I'm gonna make it.
Amashimwe, hallelujah.
icyubahiro n'ibyiyicaye kuri ya ntebe amashime n'icyubahiro n'ibyiyicaye kuri ya ntebe amashime n'icyubahiro n'ibyiyicaye kuri ya ntebe amashime n'icyubahiro n'ibyiyicaye Ayamashi, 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 ayamashi,